Babyeyi mwatuboneye izuba, barezi barimo mudukunda, twe Rwanda rw'ejo turavunyisha kuko tutagamije kuvoma ishyanga. Nimutubwire amakuru nyayo, nimutaturinda turareremba. Dore ibihuha birahurumba, bihora bihorera mu matwi yacu ngo umwangavu utonyeje inyogaruzi ngo azahinduka imenebere. Nimutubwire amakuru nyayo. Dore abahurumbira kutubeshya ngo udakoze imibonano akiri mutoya ngo ubishishe ibihera aho bigushoka. Nimutubwire amakuru nyayo. Ibyo bihuha iyo bituganje tugwa mu majune tukajunerwa, bwa buto bwacu butemba itoto, indwara zigatangira kubushoka, ahazaza hacu hakaburizwamo. Nabonye umwangavu w'ikibondo imyaka myinshi ni 14 yicaye ku nzira abuze aho acira, uwamuteye inda abuze aho aciye, na wa muryango wamuciye. Umusatsi wera usa na moya, bwaki itemba amatama yombi, agana akagara avuga n'intimba ati nimurebe muri sitoke, ati n'akanusu k'agafu ndashima. Bamutera utwatsi tihoshi igenda kuko ifiraha ifite uko yitwa, shisha kibono niko bayita. Ubwo nihaza shisha mubyeyi, uzaze mu ba mbere tukubanze. Iryo nabonye riragatsindwa, ingaruka zigera no ku bahungu iyo babeshyana ngo rimwe ntacyo. Wibuke yuko ribaga imbyeyi, ni ahacu ngo twirinde. Ibaze umwana uyu ungana nanjye yiswe umubyeyi akiri ikibondo, nta kindi ahita ata ishuri maze ruhuru rikaba intaho. Rubyiruko mwebwe bagenzi banjye, ibyo bihuha tubyirinde. Yego ntituzi byinshi ku buzima bwacu, ariko abarezi bacu baturi hafi, nibiba ngombwa ubaze muganga ibijyanye n'ubwangavu n'ubugimbi. Incamake yanjye yari iyo ngiyo, muri iyo nganzo inturutse bwonko, inama yanjye ni nayo mpamba. Amahoro y'Imana abane namwe.